Yaje nk'iya Gatera rero. Iyi nsigamigani yakomotse kuri Gatera k'Itanda ho mu Buganza ruguru ya Muhazi, bitewe n'amarorerwa yakorewe umukazana na nyirabukwe. Gatera rero yari atuye mu Buganza ruguru ya Muhazi, agakunda abagore byamushajije. Umugore we rero yavukaga mu Bumbogo bwa Nkuzuzu. Bukeye intumwa iza kwa Gatera imubwira ko sebukwe arwaye. Gatera ahagurukana n'umwana w'umusore ajya gusura sebukwe. Bambuka Muhazi, bageze Igicaca Gatera aricara atuma wa mwana igishirira. Umwana ajya ku rugo rwariho umwotsi. Urwo rugo rwarimo umugeni w'ikirongore wari uri kubohera mu mfuruka ya ruguru. Arasuhuza baramwikiriza, ati nimumpe igishirira. Umugeni ati tambuka ukike. Umwana aratambuka afata igishirira, arangije arasohoka. Mu kugenda umukecuru amukurikiza amaso, yibaza uvuye mu rugo rw'umwana we, ariko ntiyamumenya. Aragenda ahereza Gatera igishirira, amaze kukimuha aramubwira ati ariko hariya mpabonye umugore mwiza ndetse ni n'ikirongore kuko yipfutse mu maso. Gatera atari wenyine sha. Undi ati yego. Ati mfashe inkono y'itabi. Agenda Gatera aragenda arasuhuza, undi arikiriza. Abonye ari umugabo w'icyubahiro arahaguruka ajya mu kirambi. Gatera ntiyatinda aramukurikira, agira ubwoba ajya ku buriri. Gatera akubita inyegamo amusangayo. Ruragundagurana ruragundagurana, kera kabaye Gatera amurusha amaboko aramurongora. Uko yakagiye wa mukecuru nawe yari yabonye Gatera yinjira muri urwo rugo, aza amukurikiye. Ageze mu muryango akubitana na Gatera asohoka. Gatera n'ipfunwe ryinshi amuhereza intoki, aratambuka arigendera. Umukazana, umukecuru arinjira asanga umukazana mu kirambi, ati nta soni utarakizwa n'amasunzu utangiye kugaragaza ingeso zawe. Ati mukecuru rwose urandenganya, uriya mugabo simuzi, uko wamubonye nanjye niko namubonye. Atoya, ntiyagufatiye mu mfuruka, ntiyagufatiye mu irebe ry'umuryango, ntiyagufatiye mu kirambi, ahubwo wamunjyaniye ku buriri bw'umwana. Reka inka zikuke, izo twagukoye zose zigaruke tugusende. Undi ararira akomeza kumusaba imbabazi, ariko umukecuru anga kumwumva. Gatera ageze ahandi asanga itabi ryazimye, yongera yohereza wa mwana. Wa mwana araza yumva ibyo umukazana na nyirabukwe barimo, arangije arasuhuza ati nimumpe igishirira, icya mbere cyazimye. Barakimuhereza bati harya ugishyiriye? Ati ngishyiriye Gatera wo mu Buganza haruguru ya Muhazi. Ati ese muravayo mukajye? Ati turava mu Buganza tukajya mu Bumbogo bwa Nkuzuzu, agiye gusura sebukwe. Arigendera amushyira igishirira. Agezeyo ati wakoze amahano, umukobwa w'abandi uramusendesheje. Bambajije amazina yawe ndayakubabwira, bambaza aho tuva n'aho tujya ndababwira. None nataha bamusenze akababwira yuko ari wowe wabiteye, umuryango we uzaza kukwitura ibihwanye n'ibyo wakoze. Gatera ati mfashe iyi nkono. Arirukanka afata umukecuru amujyana ku buriri, baragundagurana. Umukecuru ataka ati ndekura ndekura, nirenganyirizaga umwana. Gatera amurusha amaboko nawe aramurongora. Ibyo birangiye Gatera arasohoka asezera ku wa mbere ariwe mukazana, aturabeho ndagiye. Undi aturakoze unkuye mu kimwaro. Bidatinze umukecuru nawe arasohoka. Umukazana ubwo yari arimo asekera mu gipfunsi, ati ese mukecuru ko nabonye mwatindanye aho nta cyabaye? Undi ati mwana wa hora mpore, uceceke nceceke, unume nume, ishyano riragwa, wabonye ishyano mbonye irindi. Ati harya uriya mugabo ngo bamwitane? Umukazana ati numvise wa musore atubwira ko yitwa Gatera. Ati yewe, ati bamera nyinshi, ariko ya Gatera yo yaje ari sinsiga n'indama. Barabiganira, umukobwa ati ariko jye nzarinda gusaba amasubi. Ati sigaho mwana wawe, ntihazagire n'isazi kugwa ku munwa, amasubyo nzayagura. Barakomeza baraganira, bahuza urugwiro, barabiseka biratinda. Abaje bahura nabo bumvise umukecuru ataka, bababwira inkuru bose baraseka babigira ibitwenge. Bidateye kabiri rero ikintu cyaba kigutunguye kandi utagishaka, bati yaje nk'iya Gatera cyangwa cyaje nk'iya Gatera. Ngiyi inkomoko ya Gatera.